Ayisirika atwongeye tusuze rero tubifurize ibihe byiza cyane tubifurize igitondo cyiza igitondo cy'umugisha adureko rwose turi mu gitondo cyo kuri wa gatano tariki ya 8 y'ukwezi kwa gatatu umwaka no 2024 reka twizere ko mwese muri amahoro kandi mukomeje kugubwa neza cyane ni nako twongeye kubaha ikaze mu makuru azindutse avugwa nk'ibisanzwe dureko ari amakuru akomeye cyane agendanye n'urugamba ruzindukiye hano mu bice bya Nyanzare bundi aho nyuma yuko ku munsi wejo ihuriro ry'ingabo za Republika ya Demokarasiya ya Kongo ryakubiswe rikaza kwamburwa bino bice byinshi cyane bigiye bitsarukanya harimo na Nyanzare rwose iherereye mu gace kavukamo General Sultan Makenga aho nubundi leto na Colonel w'ingoma usanzwe avugira M23 yaje gushimangira ndetse agaragaza neza yuko ariho nubundi hari hatuye umuryango we ndetse hari hari nivuko ryiwe ndetse hari hari nabanyirasenye ndetse hari n'imirima n'inzu zabo babagamo rwose mbere yuko FDL rihagera ubuka baramaze kugenda bahigarurira ariko kandi amakuru yaha muri aka gace naje kumenya ni menshi bwana razo naje kumenya yuko nubundi akari kamwe mu duce twa dusanzwe twarahungiyemo bamwe mu ba FDL bagize uruhare rukomeye cyane muri genocide harimo nabagabana bonye banakatiwe Burundi ariko bakatirwa na gacaca ariko badahari niko bimeze nubundi ni hari abagiye bahungira ni mu bice bigiye bitandukanye by'Iburasirazuba ntago ari hari gusa ibuzuye henshi ubundi muri cyo gice cyose cy'Iburasirazuba bw'iki gihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo uwera hari hafi y'umujyi wa Goma mu mujyi wa Goma barimo urumva bahawerega ijambo n'ingu ishisekedi noneho nyuma yaho yaje kubimika abemerera buri kimwe cyose abwira ko azafasha gutera igihugu cy'u Rwanda niyo mpamvu yabashyize hafi urabona ntago yigeze bajyana kure bari mu Burasirazuba bose ntabwo yigeze bajyana kure kugira ngo wenda batandukane n'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se bajye kure igihugu cy'u Rwanda no kugira ngo n'ubundi abiyegeze nyine akomeze kugenda bakoresha mu nyungu ze bwite ariko ikibazo nuko bakomeza guhunganya n'umutekano w'abaturage bakira igihugu cya Kongo n'ubundi bakagenda bica n'abakongoma ndetse n'ibindi byinshi bajye batandukanye bakora urugomo rugiye rutandukanye ariko muri turi duce n'ubundi twose hafi ya twose ntwaherereyemo n'ubwo muri Nyanzare kuvuga ngo wenda muri Nyanzare niho umwereko ngo baba bari benshi wapi bari gusa ahubwo bari henshi henshi cyane niyo mpamvu n'ubundi murasaza bwa Kongo hari ya hose barahuze rwose niko nakubwira ariko wabonye ko wenda tunasuza n'abadukurikiye ariko ntabwo twinjiye tunabasuza nge nago nabasuje ariko reka mbasuza aho muherereye hose abari hano mu Rwanda abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda abaherereye muri za Canada ndabizi ko mutwumva abaherereye muri Leta Zunze za Amerika ndabizi ko mutwumva namwe rwose reka mbahe ikaze ndetse nabashimira kuba mukomeje kugera mudukurikira ariko tunakomeza twinjira mu makuru agiye atandukanye kanamugire wabonye ko ingabo za sasadekezo zamaze kuba zikura mu mirwano rwose kugeza kuri ngo ziri gufata indege zerekeza hari ikinshasa nkuko ku mugoro twa twabibabwiye ariko kugeza kuri ubu ibintu byo byakomeje kugenda bibahindukira ibitari byiza be na gato abasigaye n'ubundi ku kibuga cy'imirwano bakomeje kugenda bakubitwa ndetse nabo bashaka kwitahira ese ibi byo turaza kubyita iki kana mugire hari ahubwo abandi ba noneho banyuze amazi abandi banyuze amazi baravuga bati iyi ntambara ntabwo dushobora kuyirwana ariko ugiye kureba abagabo nyuma kuva batangira kuza abagerageje n'abatanzania nibo bagerageje gukoresha icyo twakwita nk'imbaraga zikomeye cyane nabwo basa naho bahawe warning na 2023 ariko kandi abandi basaga nabifashe mu gihe twajyaga tubona abarundi benshi aribo babaga bari ku mirongo y'urugamba bishora imbere abarundi nabo navuga ko bamaze kumenya uburyo urugamba rumeze ko urugamba ku rurwana ari technique kandi nazo ntazo bashoboye basa nababiparitse cyangwa se nababihagaritse ubu ngubu wazarendo niyo yasubiranye ijambo ku mirongo y'urugamba wazarendo niyo yongiye kuba wazarendo ubu wazarendo niyo iri kuvugwa kisekedeye niwe uri gupostinga wazarendo ati warazarendo mukomerezaho ariko kandi aba basirikare bo muri Sadeke nyuma yuko bakomeje kubyigwa inama bavuga bati rero ntago mushobora kujya gufasha abantu cyangwa se ngo mutere inkunga abantu basanzwe bakorana n'amabande kandi koko ni ibintu byumvikana ubusubu urajya gufasha umuntu umufashe kurwanya amabandi kandi ubwe nawe nibandi ibyo bintu wavuga ko ari ibiki hanyuma rero amakuru naje kumenya nuko byibuze mu minsi guhera nko mu minsi 10-10 n'ingahe ntabwo aba bagabo bari bacyumvikana n'ubundi by'umwihariko yaba bawazarendo yaba aba FIDC ndetse n'izigabo
Burundi ntago bigeze bagira ikintu bita kumvikana bikaba biri mu bintu byatumye rero baza kuvuga bati reka turi uburyo twaba duhunze uyu mugi turi uburyo twatuvuye mu rwose dore yuko n'ubundi ibintu bitari bimeze neza kugeza muri aya masaha hanyuma rero wa mugabo we ariko kandi abandi bati nirifatwa rya Nyanza ariko kandi habyukiye n'ubundi indi miripoko ku bantu twaje kuvugisha abana duhaye ubutumwa hari na record nabonye badushyiriye kuri WhatsApp iri kugenda ivuga wumva abaturage hari ukuntu abaturage usanga bari guhunga kumva aravuze ati atano byakomeye ati hano atani bisasu biri kuhagwa urumva none mirwana yabereye muri kara gace yaje gukomeretsa n'abaturage benshi abandi barapfa yanambabaje cyane ariko kandi kugeza amagingo angaya n'ubundi biravugwa yuko ababazanye bavuze bati ntabwo twacika intege nubwo dusigaye turi twenyine reka dukomeze duhatane dukore ibishoboka byose ture ko byuze twagira n'agace twisubiza cyane cyane ko bafatanyije n'aba FDLR benshi rero nubwo bahunze abaturage benshi nabo bakagaragaza neza yuko ngo babonye M23 yinjira Nyanzare bafite imodoka nyinshi kugeza amagingo ya ngaya rero uko byagenda kose imirimbuko iratangiye muri iki gitondo rwose muri amasaha ya saa 11 n'iminota nka 31 nibwo nabibonye gahunda bafite rero wa mugabo we ni ukwerekana yuko n'ubundi ngo nubwo n'ingabo zaba zitahari ziza Afrika y'Epfo cyangwa se ziza Sadeke ngo nabo bashobora kwirwanaho noneho ngo nk'abanyagihugu cyane yuko hari imvugo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ivuga iti nimwanga gufasha Sadeke twebwe tuzayifashiriza twebwe abaturage tuyifashe guhangana n'ibibazo bikomeje kugenda bigaragara hano ku butaka bwa Kongo ibyo byose akomeza n'ubundi kugenda bavuga ntago nko kwivugira ntago byoroshye nose urafasha Sadeke yo irabasha guhangana na M23 nayo irabizi ko ibifite murako barega nose bari guhunga umujyi wa Goma kubera iki ni ukubera ko bafite ubwoba kandi bazi ko umutwa M23 bamereye nabi kuko batari gutsindwa ikintu gishekeje noneho aba bari guhunga umujyi wa Goma ntanubwo bari ku rugamba imbere abangaba nibo nabari bafite ibirindiro byano n'ubundi muri uyu mujyi wa Goma bavuga bati uyu mugi reka turinde dufatanya na Monisco kugira ngo nundi batazadutera cyangwa se batazawutera sibyo niko kazi kabo bakoraga ariko ikintu gitangaje niba bafashe ya mbere mu guhunga ariko batekereje baravuga bati aho kugira ngo twebwe tuzarasari nabo twaje gutabara kuko buriya wazarendo ukuntu imeze wazarende so ntugibona ubwa irasana irasana na ifi de scandal abantu basanzwe bakorana so nabo rero bavuze bati aho kugira ngo twebwe tuzagire gutya tuzarasane n'abantu twaje gutabara cyangwa se twaje gufasha twakwikurira amakacu karenge tukigendera n'ubundi baba ari kwerekana hari ko nk'urugamba ubwabo barwishobore ariko naborega harimo n'ubwoba kuko ntago apfa gufata umwanzuro wo kuvuga ati reka mpunge mve muri ibi bice atari uko wamaze gutsindwa buriya intambara iri kubera hari mu burasirazuba bwa Congo ntabwo ari intambara isanzwe intambara ushobora no kuba yagereranya n'iri kubera hari mu Burusiya ariko iyo mu Burusiya nako iri kubera muri Ukraine hagati y'Uburusiya ndetse na Ukraine wabigiranye ariko nanone iyo Burusiya na Ukraine iyo ifite ubukana burenze ariko ikintu kirenze hano muri Congo kirimo kigaragaza ko n'ubundi cyo kitandukanye n'ikiri kubera hari mu Burusiya ara muri Ukraine ni kigaragaza nuko hari muri Congo bari no kwica n'abantu bakabica na ari n'abaturage bisanzwe ugasanga babaza umuntu babushyira ku mushito ibyo ni ibintu rwose ni icyaha ngiye mba mbona no n'Imana idashobora kuba yapfa kubabarira nubwo bavuga ko ibintu byose cyangwa se nta cyaha Imana itababarira mane gurupa aravuze ati bareka babikore nzi ko Imana nayo ibireba kandi ntizabababarira rega Imana nayo irabizi kandi igomba kuba yafasha umuntu uri mukuri ntago Imana nayo ipfa gufasha ibyibonye byose niyo mpamvu rero ubona ko iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kujya mu icuraburindi bwacyo kwacyo ni ukubera ko n'ubundi wicisekedi atafite imiyoborere mizima nuko bafite imiyoborere mibi kuko umukuru w'igihugu burya bafite ijambo rya ryose ryatuma n'ubundi ibi bintu byose bihagarara kuko yemeye n'ubundi ibi biganiro wicisekedi urabizi ko imirwano yahita ihagarara nakongera n'ubundi kongera kuvuka bakagira bimwe bemeranya ariko nawe ntagashaka kubyuka
Hanyuma rero nyuma yuko aba basirikare bari kugenda bahunga ntekereza yuko basa nabarebye kure kuko hashobora no kuza kwaduka intambara igendanye no kurasana nyuma yuko aya mabuye y'agaciro nayo ubwayo urabizi neza yuko Republika Demokarasi ya Kongo ihawe intwaro na nizi leta zozo umwe z'abarabu bavuga bati muze murinde muzirindisha umujyi wa Goma ndetse munarinda ibirombe by'amabuye y'agaciro urumva hanyuma ikindi kintu bari bafite urabizi neza yuko nubundi baba chancellor ba Blackwater nabo amasezerano cyangwa se ibiganiro byagiye hagaragara bagiranye byemezaga cyangwa se byashimangiraga yuko nubundi kugeza amagingo ayangaya amasezerano ndetse n'ibiganiro bagiranye na Republika Demokarasi ya Kongo ni ibiganiro bigendanye no kuba bari kuza bakabuza umutwe wa M23 kugira ikindi gice wigarurira urumva ndetse no gukora ibishoboka byose urumva mu rwego rwo kugira ngo babashe kurinda bino birombe ibi birombe rero bashaka kurinda birimo abawazarenda umuwazarenda nago uzaza kumukura muri rubaya yiboneragamo akurota nago yabyemera nago sibyo ningu hari umusirikare igisirikare cy'u Burundi wabonye ko cyane hakanye ko ibirego kiri gushinjwa natwirwano ku bitero ingabo zabo baheruka kugaba mu mihana y'abanyamurenge mu naya kivu y'amajyepfo nako kuje kugenda babihakana none ukina komuza no kuri ibi bintu kuri ibi bintu byo kuba bacuka amabuye y'agaciro wabonye ko nubundi abayobozi barimo abafardes bakuru nabo bungukiye muri intambara nubundi bungukiye muri intambara hanyuma mbwira uko noki se cyatazazana umucancuro urumva ikigera cya guverineri gisanzwe kifitemo abakozi bacukura nabandi basekare nabo nyine uretse bizoroha bafatanya nta kindi ntabwo urumva nabyo ni izindi nduru ntabwo bizapfa gushoboka ni nayo mpamvu kugeza magingo ya ngaya rero iyi ntambara n'ubundi idashobora guhagara kuko ntabwo umusirikare ufite inyungu muri iyi ntambara azemera gushyira imbaraga mu kuyirwanya kandi azi ko imufitiye inyungu ibi byose rero biri mu bintu bikomeje kugenda bituma n'ubundi intambara hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo itagaragara icyakora abasirikare bo ba Sadeke n'ubundi bahunga mu gihe navuga yuko ubutumwa bwabo butigeze bugenda neza yaranyije wenda mu gihe gito bamaze sibyo n'ingabo za yase zamaze hano ku butaka bwa Kongo ingabo za yase umusirikare zatakaje n'umwe umunyakenya nabwo waje guturikanywa n'igisasu cyatewe na FIDC mu birindiro byabo naho abantu basirikare na noneho wenda reka tunagiranye turebe ngo mu gihe kizingabo cya za yase umutekano wari uhagaze ute ubu ngubu uhagaze gute kiriya gihe urabizi ko n'imirwano yari yarahagaze ariko ubu ngubu ni imiripuko ariko wabonye ko habayeho n'ubujura bwo bukomeje kugenda bufata indi ntera mu basirikare bakuru ba FARDC ndetse n'abanyapolitiki ibintu byo byakomeje guhindura isura muri Congo ni yamabuye y'agaciro uyu Jean Pierre Bemba nawe rwose ngo ibi bintu byose ngo by'ubujura ari kubishinza benshi mu basirikare ngabanyapolitiki rwose bakomeje kugenda bavu imirwano yigiye no kuba imirwano ibazebo ubwabo bafite amakinga niba ugifite amakinga inde mu buzaza kwa gukemura nuvanga ngo nari mvuze nari wundi nari mvuze nti iyi ntambara iri kuba ishobora kwimukira n'ubundi mu bayobozi hano ku butaka bwa Kongo bagatana mu mitwe kuko abasirikare benshi hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo banafite iki banafite imitwe imitwe yitwaje intwaro ibi bivuze ko rero ubwabo bashobora sinzi nimba abantu bajya babibona muri Wazalendo niho usanga umuntu agira gutya ugasanga agambaniye undi baramwisha cyangwa atanze amafaranga baramwisha hano rero nago uzaza kubuza undi musirikare mugenzi wawe kugucukura cyangwa ugiye kumutanga azahita ashyira abantu bakwice urabona ko nk'uyu nguyu urabona muri iki gihugu cya Congo abari kuvuga muri ibi bintu byo kuba bagurisha amabuye y'agaciro mu buryo butemewe cyangwa se mu buryo
budakwiye n'abasirikare bo ku rwego rwa ofisiye n'abasirikare bo hejuru. Birakomeje n'uri kugenda bivugwa cyane yuko abafite amapeti bo ku rwego rwa generali mu gisirikare cya FARDC n'abanyapolitiki bo muri icyo gihugu aribo bari kubikora ibi bintu byose. Noneho bari kubashinja kwitwikira n'ubundi nambara irimo guhuza FARDC ndetse mu Ventura bakiba mu y'agaciro ubundi bakayapakira mu bikamyo byinshi bya bitandukanye bakahita babyerekeza mu bindi bihugu bakajya kuyacuruza mu buryo bwa magendo cyangwa se mu buryo cy'isekere n'ubundi batashobora kuyamenya ibyabaye ndetse n'abanyapolitiki bandi bari kuru bari batari mu nambara ariko bo bari mu nambara bahita bavuga ko umutwa M23 ubaze ahubwo wamaze amabuye y'irombo byo ukomeje kugenda ngo byiba bakayinza kandi aribo bakomeje kugenda babikomeza n'abayobozi n'abayobozi n'ubundi ngo hari ibice bigaruriye birimo ibyaro bajya muri cyo cyo basisirwa bikungaye cyane muri korota kuri korota n'andi mabuye yo mu bwoko butandukanye kandi afite agaciro gahambaye harimo n'amazahabu urumva ko iki gisirikare cya Kongo gifite n'ubundi cy'ubwacyo internal conflict gifite ya makimbirane y'ubwayo y'indani ntago ari amakimbirane ari ku ruhande bisanzwe kuko kugira ngo bazabashe kuba batsinda intambara nuko babanza gukemura amakimbirane y'ubwabo abarimo kuko nibadakemura amakimbirane abarimo ubwabo ntago bazavuga ati ngo Black Panther n'izaza kugarura amahoro y'ubwabo bananiwe kubikora ntago bazavuga ngo Sadek n'izaza kubigarura amahoro ubwabo byarabananiye bazavuga abacancu Wagner group ngo bazaza kugarura amahoro nabo ubwabo batarabasha kwiyogariza nta nubwo bazavuga ngo inzigabo z'abarundi zo zizajya kugira ibyo gikora kandi bo bazi intege nke zabo bazi ubushobozi bwabo burenze bazi buri kimwe cyabo bakabaye bikosorera ibyo byabo rero mu gihe batarabikosora ntuzitege ngo kongeraza kuba yagira amahoro ubwana karamugira ati Kongo ntagishobora kuba yagira amahoro hanyuma rero nubundi kugeza magingo yanga ya muri iki gitondo kimwe mu bintu bikomeje kugenda bigaragara nubundi yamwe mu makuru nkomeje kugenda nakira nagendanye n'urugamba ruzindutse nubundi rukomereje muri ibyo bice bya Rubaya aho kugeza magingo yanga ya nubundi undi muntu ambwiye ati Rubaya birakomeye ibintu bimeze nabi nyuma yuko abaturage benshi bari bamaze no guhunga bari bamaze kugenda bava mu bice byabo cyangwa se mu ngo zabo kugeza magingo ngaya nubundi wazarindo ifatanyije cyane cyane n'ingabo z'abarundi cyane cyane ariko abarundi batari benshi nkuko biri kugenda bigaragara ahubwo aba FDLR bamaze nubundi kongera kugaba ibitero bikomeye cyane ngo barebe ko hari agace na gatoya cyangwa se ngo barebe ko babasha kurusyo kugira ngo barebe nyine ko hari akandi gace babasha kwambura M23 nyuma yuko kugeza size nubundi ibintu bikomeje kugenda bibahindura na insura cyangwa se ibintu bikomeje kugenda nubundi bituma abantu bavuga bati nubundi M23 biragoye kuzayitsinda ni M23 kugeza ubu yamaze gushimangira ndetse inagaragaza neza yuko idateze na rimwe kuzarekura igice na kimwe mu bice yamaze gufata idateze nubundi kuza mbese nyine yamaze kuvuga iti twebwe twiteguye gukora byose twiteguye gukoresha imbaraga zose zishoboka kugira ngo nubundi tubashe kugera ku nsinzi yacu cyangwa se tubashe kugera nubundi ku byo tumaze igihe duharanira ni Kongo rero nubundi ntabura kuvuga yuko nubundi yatsinzwe kenshi ni Kongo ntabura kuvuga yuko nubundi yahuye n'ibibazo bigiye bitandukanye nubundi uhereye igihe nubundi mirwano yatangiriye dore yuko niba navuga ngo ni umwaku niba navuga ngo ni iki iyi Republika Demokarasi ya Kongo n'abambari bayo nta kintu na kimwe urumva bari bakora nta kintu na kimwe bari bagaragaza ngo uvuge ngo kabisa bakoze ikintu ngo uvuge uti ibintu bimeze bite cyangwa se ibintu bihagaze bite ibyo byarananiranye rwose kugeza kuri ubu ngubu nta hamana ho kuba yatabara kuko Imana niyo yibuze kuba yatabara ingi imaze kuba nka Sodoma na Gomora byo ibyawo byo biranakabije hari muri Kongo mu miji gitandukanye irimo ni wa Goma niba bari gufata abantu bakabica ngo nuko bavuga urimo rw'Ikinyarwanda bakabica ubundi baraheza bagashinyagura n'imirambo yabo ugasanga bari kubarya nk'inyama zisanzwe ibiri kuganisha kuki biri kuganisha no muri kwirimbuka ry'uyu mujyi wa Goma ndetse n'indi miji irara mu gihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo urabona ko ibintu rwose bikomeje kugenda bihindura isura ariko hari n'andi makuru ndi kumva ngo indege zo zamaze kuba zitwara abantu zimaze gutwara abasirikare bagera
muri 250 ubundi berekeza ikinshasa kuba bagira n'ubundi byinshi baganira n'ubundi n'uyu muperezida w'iki gihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo ubundi bahita banakomereza mu bitahira aba basadeki babonye ko n'ubundi bo bamaze kubona ko imirwano yamaze kuba yabananira ye gimirwano bo yamaze kuba yabananira rwose ndetse kugeza amagingo aya ngaya ngiranga abantu abo bakomeje kugenda babona yuko n'ubundi urugamba rusa naho bagiye kurusigira n'ubundi banyirarwo bavuze bati n'ubundi arega bundi munyarwanda bavuze ngo tabuske bwita bumera ego tabuske bwita bumera bavuze bati n'ubundi reka twikomereze reka twigendere ndetse kugeza amagingo aya ngaya akaba ari nayo mpamvu abatari bakeye abagabo bashaka kutagenda bashaka kugana byinshi na Cisekedi bikarangira batagiye wenda nawamenye oya ntabwo mbizi ko bashobora kusubika kugenda kuko urugamba bari guhura narwo ni urugamba rukomeye cyane kugeza amagingo aya ngaya wenda reka tuze kuba twabigaruka mu masaha ari imbere wenda tuze kuba twasoreza angaha mu masaha ari imbere tuze gukomereza turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye urabona ko n'amasaha yatugendanye hari umuturage nayo ngiye kuvugana nawe twe twavugaye ko nubundi ari buze kugira icyari buze kuba yambwira ku makuru agiye atandukanye nubundi akomeje kugenda avugwa kuri rihunga cyangwa se kuri abaturage kuri SADC ndetse aza no kumereza amafoto naza kuba nanyuza mu masaha ari imbere reka tuze rero kuba twahura n'aba ngaba tubasezeranye ko n'ubundi turi buze kubazanira updates zose zigezweho aya ni amakuru yo mu gitondo urumva ko n'ibindi.